Urushishi mwese muruzi nk'agasimba, ariko urushishi ruba ruri hakuno y'ikiraro, kandi hakurya niho hari amahoro yako, hari umunezero, hari ibyishimo, hari byose byiza by'urushishi. Ruriheba, ruravuga ngo: "Nubwo nguye aha, ndabizi ko ibyiringiro byanjye byari hakurya." Igihe rwihebye, rugobokwa n'inyamaswa y'inyamaboko yitwa inzovu. Rurayitondagira, rwigira ku mugongo w'inzovu, rurikomeza, ruravuga ngo: "Ahari uranyambutsa." Inzovu nayo irakunda, yerekeza mu kiraro cy'urushishi neza, yagikandagira kigahinda umushyitsi. Urushishi rukakibwira ngo: "Wajya wabona wasuzuguye benshi, ariko jyewe n'inzovu uramenya abo turi bo." Inzovu yagikandagira cyategeka urushishi ruti: "Bizakubera amateka mu buzima bwawe ko jya n'inzovu ntawe utwirataho, ntawe udusuzugura, turaguca hejuru." Sasa inzovu iragitigisa, iracyambuka. Bigeze hakurya, urushishi rurururuka, rwinaga mu bisubizo byarwo, rusanga izindi nshishi zambutse ibyenda gusa n'ibyo, ariko icyako cyari injyana muntu. Izindi zirarubwira ngo: "Warushishiwe, natwe twambutse ibirara, ariko icyawe cyari injyana muntu. Niba atari ibanga, byagenze bite kugira ngo wambuke uba uri hano?" Urushishi rutugena: "Inzovu muratuzi, twaciye hejuru y'ikiraro, turagitigisa, turacyemeza, nacyo kiremera. Bizakibera amateka ko jye n'inzovu ntawe utwirataho." Nimuciye umwuka, abakirisitu be, ndimo ndababwira inzovu. Nimuciye umwuka, ndimo ndababwira inzovu. Nimuciye umwuka. Birahari byaba biguteye ubwoba, ariko hari inyamaswa y'inyamaboko, intare yo mu muryango wa Yuda, igishyitsi cyo kwa Dawudi, yitwa Yesu Kirisito, umwana w'intama w'Imana. Emera gushyira ku bitugu, akurangaza imbere. Nta muntu numva Imana ivuganye nawe ngo imubwire ngo: "Mwana wanjye," ngo, "ndi Imana," ngo, "nzakugurira inzu." Imana ziragura? Iragura se? Iramubwira ngo: "Nzaguha." Imana ntigura, iratanga. No kandi abantu Imana yemereye amazu yarayabahaye. Kandi Imana iyo iguhaye ibyo yakwemereye, uhumure, ntabwo ibi byibye ahantu. Ndi kwihuta, ndataha kure. Icya kabiri, ntabwo nari numva Imana ibwiye umuntu w'umushomeri ngo: "Mwana wanjye," ngo, "kuko wangiriyeho umugisha," ngo, "nzaguteretera akazi." Imana se yatereta nde? Mbese wowe iryo jwi wararyumvishe mu cyumba wasengeyemo ngo nzagira gute? Imana se yatereta nde? Ni nguhaye. Erega mujye muyicara imbere, muzi imbaraga zayo. Ntabwo Imana itereta, nta muntu Imana yatereta. Abantu batereta abandi, abantu barateretana. Imana ntitereta, irategeka. Ndafashijwe, nshize Haleluya! Imana ntitereta, irategeka.